Reka tuganire ku musoro. Ese umuntu yitwa isora ryari? Iyo wiyandikishije muri RDB ugahabwa TIN cyangwa se company code cyangwa se nimero iranga usora cyangwa se TIN number nk'uko abantu benshi bayita, buri ubaye isora. Ukabona afite inshingano zo kumenyekanisha ndetse no kwishyura umusoro ku nyungu w'uwo mwaka watangiriyemo ibikorwa byawe by'ubucuruzi. Iyo umaze kwiyandikisha ku musoro ku nyungu rero, hari ibintu by'ingenzi ugomba kwitaho mu gihe kizakurikiraho. Aha harimo umwaka w'isoresha, harimo igicuruzo, ugomba kumenya ngo igicuruzo ni iki cyangwa se turnover ni iki, ugomba kumenya icyiciro cy'usora cyangwa se uburyo bwo gusora, ugomba kumenya igihe kimenyekanisha ndetse n'igihe cyo kwishyura umusoro, kuko buriya nabyo biratandukanye. Reka duhere ku mwaka w'isoresha. Umwaka w'isoresha utangira ryari? Umwaka w'isoresha utangirana n'ukwezi kwa mbere ukarangirana n'ukwezi kwa 12 k'umwaka. Ni ukuvuga ko niyo wariyandikishije mu mwaka hagati, mu kwa gatanu, mu kwa gatatu, mu kwa munani se, umwaka w'isoresha buri gihe urangirana n'ukwezi kwa 12 ku itariki 31. Igicuruzo ni iki? Reka turebe igicuruzo noneho cyangwa se turnover. Igicuruzo ni ukuvuga amafaranga yose yaguciye mu ntoki mu mwaka. Ntabwo ari igishoro, ntabwo ari inyungu wagize mu mwaka, ahubwo ni amafaranga yose yakunyuze mu ntoki. Ugomba kumenya kubitandukanya. Reka noneho turebe icyiciro cy'usoro cyangwa se uburyo bwo gusora. Buri muntu wese wanditse ku bucuruzi aba afite uburyo bumwe agomba gusoramo umusoro ku nyungu. Hariho uburyo bukomatanyije aribwo twita flat regime, hakabaho uburyo bwa forfait cyangwa se lump sum, hakanabaho n'uburyo bushingira ku nyungu nyakuri aribwo twita regime reyeri. Ku basora muri regime reyeri bo bagomba gukora ibaruramari. Ni ukuvuga rero ko buri mucuruzi wese aba afite uburyo bumwe muri 3 tumaze kubona agomba gutangamo umusoro ku nyungu. Ese imenyekanisha ry'ibikorwa ryari? Nk'uko twabibonye, umwaka w'isoresha utangira mu kwezi kwa mbere ukarangira mu kwezi kwa 12. Umusoro ku nyungu rero umenyekanishwa ukanishyurwa bitarenze tariki 31 z'ukwezi kwa gatatu gukurikira umwaka watangiriyemo ubucuruzi bwawe. Ni ukuvuga ko umucuruzi aba yarahawe amezi 3 yo kwitegura kugira ngo abashe gukora imenyekanisha ry'umusoro ku nyungu z'ibikorwa yakoze mu mwaka w'isoresha urangiye. Wakwibaza uti ese wiyandikishije ntakore we bigenda gute? Iyo wiyandikishije ntukora ubucuruzi bwawe kubera impamvu zitandukanye, nabwo ufite inshingano yo kumenyekanisha. Icyo gihe rero kora imenyekanisha rya zeru cyangwa se neya mu rurimi rw'amahanga. Ntimuzarenzere igihe cyo kumenyekanisha no kwishyura umusoro ku nyungu, kuko kubahiriza inshingano zawe nk'usora ari ugutanga umusanzu wawe mu kubaka igihugu. Nizere ko mwasobanukiwe n'inshingano zireba gusora ugitangira ubucuruzi. Mufite igitekerezo cyangwa icyifuzo, mwatwandikira muri comments mukatubwira icyo mwifuza ko tugarukaho mu kiganiro cyacu cy'ubutaha. Bye bye.